Hi guys, mumeze mute? Kanizere ko mumeze neza. Hano ni kuri Tesina Kami TV Show. Mukore subscribe, like, share na comment. Notification zijye zibageraho ku gihe. Turashimira abantu bakoze subscribe, Imana ibahe umugisha utagabanyije, kandi n'abatarayikora ni ukuri muyikore, muraba mudufashije, ni inkunga ikomeye cyane. Ubu maze iminsi nakora ariko nagarutse. Ikinzanye nje kwibwirira abasore bari mu myaka yo gutereta n'abatangiye gutereta, nje kubabwira ikizabereka umukobwa utabakunda. Niba uri gutereta, niba utarabitangira, kugira ngo uzajye ubanza ushishoze. Musore wanjye, ikintu kizakwereka umukobwa utagukunda, nta gishyashya akora. Iyo abantu bakundana ari babiri, biba bisaba ngo niba nkukunda ngewe nkugaragarize ibikorwa, sinkubwire ngo ndagukunda gusa, ahubwo hazemo n'ibikorwa. Kuko iyo hajemo n'ibikorwa bituma wa muntu mukundana agira icyizere ko ubirimo neza. Rero niba umuntu muri kumwe akubwira ndagukunda gusa, nta bikorwa akugaragariza, uwo muntu ntabwo agukunda. Ikindi, umukobwa muri kumwe niba iteka ahora yigira ntibindeba, akumva ko ibintu byose ari wowe bireba, akumva ko utamuhamagaye nawe ntiyaguhamagara, akumva ko nyine ibintu byose ari wowe biba bireba, niba afite amayinite ntashobora kuguhamagara, ahubwo wowe ugahindukira ukayamugurira, wanayamugurira ugasanga ntaguhamagaye, ahubwo nawe usubiye inyuma uramuhamagaye. Umukobwa utazaguhamagara igihe mukundana, umukobwa nyine nyine iteka yigira ntibindeba, ahubwo akumva ko ibintu byose ari we byahindukira bikareba, uwo mukobwa ntabwo agukunda. Ikindi, umukobwa utagukunda ntuzabona agira ibyiyumviro by'urukundo, amarangamutima y'urukundo, ibyo bita emotion. Umukobwa rero utazakugirira ibyiyumviro by'urukundo, ubundi iyo abantu bakundana ari babiri, hari ukuntu wenda nshobora kuba ndi mu ntara, wenda we ari i Kigali, ariko nkaba nshobora kumuhamagara akambwira chéri, uzi ko umpamagaye nanjye nari nashakaga kuguhamagara, ukumva nyine imitima yanyu irahura nyine. Umukobwa rero cyangwa mwaba muri no kuganira, wenda muri kumwe amaso ku maso, waba uri kumuganiriza ugasa nkaho uri kuganiriza igiti, ugasa nkaho nyine uri kumuganiriza arahari ariko adahari. Uwo mukobwa rero utazakugaragariza ibyiyumviro by'urukundo, ni ukuri ntabwo agukunda. Ikindi, umukobwa utagukunda ahora agira nyine impamvu zidashira, akakubwira nagiye aha, kandi akanabikubwira ari uko umubajije se kuki utampamagaye, akaba ahuye nawe nagiye aha, ntabikubwire mbere ati chéri wanjye rero uyu munsi mfite gahunda hari undi bujye, ahubwo ahora nyine ahorana impamvu zidashira muri we. Umukobwa rero uhora aguha impamvu zidashira zidasobanutse, uwo mukobwa ntabwo agukunda. Ikindi, umukobwa utagukunda arafatafata, ntabwo azi kuguma hamwe, ahora ajagaraye ajarajara, udashikamye mu rukundo. Niba ubundi iyo ukundana n'umuntu aba yarahisemo, akavuga ati njye ndi kumwe n'uyu, ndashikamye n'uyu nguyu, tubirimo neza. Ariko umukobwa utagukunda ahora ajagaraye ajarajara mu bandi bahungu, nyine adahagaze hamwe. Umukobwa uzabona rero ajagaraye afatafata, uwo mukobwa ntabwo agukunda. Turimo turajyana. Ikindi, umukobwa utagukunda ahora ashaka ko umukorera byinshi, we agakora bike. Ahora ashaka ko umuha isi yawe, ariko we ntaguhe isi ye. Akumva ko niba akubwiye chéri wanguriye amayinite, yego ndayaguze, nyine akumva ko yagusaba wenda nk'ikintu, ariko we ntagire ikintu agukorera. Niba umukobwa uhora umukorera ibintu ariko we ntagire ikintu na kimwe agukorera, ukaba waramuhaye ubuzima bwawe bwose ariko we ntaguhe ubuzima bwe, uwo mukobwa ntabwo agukunda. Ikindi, umukobwa utagukunda arikunda cyane, icyo bita selfish. Urukundo rwanyu ntabwo ari rwo ruza nyine imbere kuri we. Aba yumva yahora akubwira: "Chéri, dusohoke, chéri, wampaye amafaranga nkagura iki ngiki, imisatsi yanjye yashaje, chéri, nkeneye amafaranga y'inzara." Urumva nyine urukundo rwanyu arushyira hasi, ahubwo akihutira kujya akubwira ibintu akeneye muri we. Rero niba ahora akubwira ibintu yumva akeneye, atajya anakubwira ngo: "Chéri, ndagukunda, chéri, tuzabana ryari?" ukumva ahubwo ahora akubwira ibintu bijyanye n'amafaranga gusa, byo kugukonsoma gusa, uwo mukobwa ntabwo agukunda, ugende gakeya. Umukobwa uzabwira ngo: "Chéri wanjye, ndagukunda," ahubwo we agahita akubwira ngo: "Chéri, njye ndagukunda cyane," nyine agahora yishyize imbere, ibyo umubwiye nyine akamera nk'aho we ari we ubirenze, nyine arakurenze: "Ndagukunda, ndagukunda cyane." Arikunda cyane nyine uwo mukobwa. Umukobwa utagukunda aba yikunda cyane. Ikindi, umukobwa utagukunda akunda abandi bahungu. Muri make si ubwo twabyita gutera? Akunda abandi bahungu, aratendeka nyine, akakubwira ko agukunda ariko hirya afite abandi nyine nawe abwira ko akunda. Aratendeka, afite abandi bahungu akunda ku ruhande. Umukobwa rero umeze gutyo umwirinde, ntabwo agukunda, chéri wanjye, sibyo? Rero ndabakunda cyane cyane cyane. Ikindi navuga ku mukobwa utagukunda se buriya ni nk'igikira? Ikindi navuga, umukobwa utagukunda, urukundo rwanyu ntabwo ari rwo ruza imbere kuri we, kuko n'ubundi aba atagufitiye urukundo, ntabwo ari rwo ruza imbere kuri we. Ubundi biragoranye cyane ko waba ukunda umuntu cyangwa ikintu, icyo kintu ukunda ntikize imbere, cyangwa uwo muntu ukunda ntaze imbere kuri wowe. Ariko umukobwa utagukunda nyine, urukundo rwanyu ntabwo ari rwo ruza imbere kuri we nyine, kuko aba atagukunda. Rero basore banjye, mumbabarire, nimujya gukunda mujye mushishoza, sibyo? Kugira ngo nimujya mu rukundo mutazababazwa. Ngende Tesi, ndabakunda cyane. Mukore subscribe kuri Tesi na Kami TV Show, njye mbagezeho ibiganiro byiza. Ndabakunda cyane, bye bye.